gusoza nagira ngo mbanze bashimire mwese inama nziza twagize ibiganiro byiza babitanze namwe mwese mwabikurikiye kandi mwagize uruhare mu gutanga umusanzu mu biganiro ibindi ndumva tutasubiramo ibyo duhora tuvuga buri munsi ahubwo nuko hari abantu bahitamo kujya uko tuganiriye uko tuvuye aha abantu kwisuzuma bakarushaho gukora neza ibyo dukora ngira ngo bimaze kumvikana ku buryo budasubirwaho ngira ngo rero sinzi ukuntu umuntu yasubiramo bihagije kuvuga ngo muri ibi byose hari ibyiza raporo hari ibihugu duhangana nabyo by'ibihangange ibitari bihangange nkatwe hari abaturanyi hari icya mbere ngira ngo nk'u Rwanda twifuza amahoro ngo dukore ibitureba bijyanye no guteza igihugu cyacu imbere ntawe twifuza kubangamira nta n'uwo twifuza ko atubangamira icya kabiri muri uku guhangana n'ibibazo byose mvuga kugira ngo ubivemo neza cyangwa uri muzima urireba niba ushaka kubaho mu nzu yawe wubatse utanyagirwa nta uza nijoro ngo gushimutira inka utunze cyangwa ngo ajye mu kigega cyawe atware ibyo wejeje hakorwa iki aho kurorwa mbere na mbere urari ijoro urinze izamu ry'urugo rwawe wubaka urugo rukomeye wubaka inzu ikomeye ifite imiryango ikomeye ndetse n'urugo rufite imyugariro ikomeye ituma abashimuse bataza ngo binjire ku buryo bworoshye ntuhera cyangwa se kugira ngo utanyagirwa ugasakaza ibikomeye haza imvura nyinshi haza imvura y'umuyaga igahuha umuyaga ugahuhuka utwara ibyoroshye ibikomeye biguma bikomeye rero twebwe twirebe nk'umuntu ufite urugo ahantu hari ibyo byose hari imvura iza n'imiyaga myinshi hari abantu b'abashimusi iyo urangaye iyo udakinze umuryango iyo utugariye hari abazaza bagatwara ibyawe ku buryo bworoshye nagira ngo araho duhera hambere twubake inzu ifite umusingi ikomeye ifite inzugi zikomeye ifite isakaye neza ku buryo imvura nigwa turyamye
inzu itava mwimvura idasanzwe mu nzu yacu aho turi n'igihugu nuko kimeze twugarire tugire imyugariro ikomeye tugire umusingi tugire inzu isakaye isakaje ibikomeye icyo kintu cya mbere aba bantu abanyarwanda mwese abato abakuru abatari hano komereye kuri mwe abayobozi uko dukora ibyo dukora nibyo bibanza bikaturinda umwanzi icyo kintu cya mbere nabyo bindi muvuga by'abantu bababeshyera babatuka bagira bate ibyo ukora ari bizima ubwabyo birabanza bikagukingira icyo kibazo kavuga bati kanaka n'umwicanyi yamaze abantu mu gihugu ukavuga uti ariko abapfuye ni bande bikamera nk'abandi muribuka igihe Human Rights Watch turega ko hari abantu twishe bagatanga urutonde erega abantu baracicikana bajya gushakisha abantu bapfuye aho bapfuye mu turere hehe ngira ngo hari abantu nka 11 cyangwa 10 n'abangahe sinibuka basanga abo bantu bose bariho ahubwo n'inkuru y'uko bapfuye ntibayize ntabwo bigize bayumva ntibigize bumva ko bashyizwe ku rutonde rw'abapfuye cyangwa se ikigomba kuba cyarabije ariko ubwo ni ukubera ko mbese koko iyo baza gusanga barapfuye ni ukuvuga ngo twabaga twarakoze nabi kuko abantu babaga barapfuye ariko kuba barabasanze ubwabyo birisobanura ndetse abantu bakavuga batari ko se twicwa n'icyo ahubwo ni ukuvuga ngo kuba aba bantu bariho ndetse wenda noneho bya babyiza bakaba bariho neza ukubeshyara ko wisha abantu azahura n'umunyomoza banavuze kandi uriho aho gutageza hajye nibavuga tu Rwanda corruption yararwishe abantu bariba baranyereza imitungo buri munsi baragira bate bikabijwe ryirwa isakaza ayo makuru kubera abanzi muvuga u Rwanda rufite biravugwa ariko bigeraho bikanyomozwa buriya bizageraho umuntu abaza atari ko hibwe nde hibwe iki byagenze gute hanyuma ahubwo abantu basange n'aba bajya baduha amafaranga nibaza abwiye batari ko amafaranga twabahaye mu burezi ko twumva ngo yarabuze uti mwunze dore amashuri twubatse ngaya abarimu twigishije ngaba ibyo twahaye abanyeshuri kubagaburira kuri munsi ngibi uko byagezweho inzira byanyuzwemo kugira ngo bikorwe ngiyi icyo gihe wabeshyaga aragaragara ariko icyangombwa ntabwo ari ikibazo cyo kubeshyerwa cyangwa kunyomoza wakubeshyeye you have benefited from that investment period umwana wize yarize amashuri bigeramo bakeneye yarubatswe ibyo niyo byangombwa niyo mpamvu iyo tuvuga ko abantu bakwiriye dukwiriye kubaho dukwiriye gukora muri rya jambo ariko ryibagiranye riti ntabwo rigikoreshwa cyane hari jambo na
ikunze sinzuwe aho ryari yarakomotse twakoreshaga cye ubudasa ko butagikoreshwa mwarabwanze mwe mwageze aho muraruha muva ku budasa mujya mubisa n'iby'abandi byose aya ubudasa bw'u Rwanda udasa b'u Rwanda nibyo ngibyo ni kuvuga ngo twebwe ibyo navabwiraga ejo dufite imiterere yacu ibibazo byacu bidasa n'iby'abandi uburyo bwo kuhangana nabyo bwo kubikemura bwo gukemura amikoro make dushaka kugera kuri byinshi ubudasa bwacu buduha uburyo bwo gukora gutya niko bikwiriye kuba bimeze ibindi nushaka kumera nk'abandi tindakora nk'abandi kubera ko ariko bakora ubwo ntabwo uzaba wuzuza inshingano za RPF z'uburyo dukwiye kuba dukora mu buryo dukorera u Rwanda mu buryo bw'ubudasa kandangize mvuga ngo rwose ayo mahoro dushaka turayashaka kugira ngo tubone ndetse uko twikorera ibyo tugomba gukora abaturanyi bacu benshi ariko ni bane gusa kugira ngo abandi bose tumeranye neza usibye wenda nk'umuturanyi umwe gusa kera bari babiri wa kabiri navuga igihugu cy'amajyepfo Burundi turi mu nzira yo gushaka uko twumvikana ariko ngira ngo ubutwe n'abarundi turashaka kubana nabo kandi bamaze kwerekana iyo nzira natwe turashaka ku Kongo ibibazo twari dufitanye nabo turafatanya kubikemura rwose bemeze neza ntabwo bikiri nka mbere Tanzania nta bibazo twigeze tugirana nabo turakorana nabo neza abaturanyi b'amajyaruguru badufiteho ikibazo n'ubuge nabayeyo nabanye nabo nakoranye nabo nagira ntabwo umbajije neza ngo nkubwire imizi yacyo ntabwo mbisobanukiwe bihagije ariko icyo narangirizaho cy'ibyo ngibyo jyewe nzasakara inzu yanjye kugira ngo ntanyagirwa nzashyiraho imiryango idadiye utinjira utanyinjirana ugatwara ibyanjye wanyinjiranye kandi nzagusohokana hanyuma tubane dushyire twizane uwizanye nabi nawe azasubizweyo mu buryo butaruhanyije murakoze cyane